Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye ijambo ry'Imana mu rusengero hanyuma tubasuhuje namwe mwese abazakurikiye ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu tugiye kuganira ku ijambo rikomeye cyane rijyanye no kwizera Imana ku byo bukomeye kwizera kwacu burya ntikujya kungana Harawese yavuze ngo yamwe mfite kwiza kwa nakuto kazi na pi. Kuto kazi na pi kari gato cyane gato cyane. Urumva ko ari no kwizera kunini. Habaho kwizera mbese ku mu buryo bitegwa n'umuntu uko yizeye. Hari na wese bavuga ngo bikubere nk'uko wizeye. Uyu munsi tugiye kureba ijambo rya no kwizera gukomeye umuntu akwiye kuba afite. Twifashishije ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice bibiri turasoma umurongo wa umurongo wa mbere kugeza ku wa kane gusa umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu akiza ikirema gihezwe n'abantu bane nuko hahise iminsi asubira Kaperinawumu bimenyekana yuko ari mu nzu benshi bateranira aho buzura inzu barenga no mu muryango nuko ababwira ijambo ry'Imana ku murongo wa gatatu haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho hari bamaze kuhapfumura bamanuramo ingobyi ihezwemo icyo kirema noneho wa gatanu nabo ujyanye n'ahangaha ariko ndashaka kuvuga gusa ahangaha ariko nanone wa gatanu ushatse kuvuga gatungo Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe abonye kwizera kwawe mpa bonse byo murongo nuko harimo kwizera kandi nacyo narivuze ko kigiye kuvugaho cyane kwizera gukomeye aba bantu baje ari bane bahetse ikirema baje bamenye ko nyine Yesu ari aho ngaho baravuga bati ikirema uyu muntu wacu cyase uyu muntu dusanga tuzi ko ari ikirema hashize igihe habonetse amahirwe kuko twumvise ko wa wundi witwa Yesu yageze muri aka gace none reka tufashe iki kirema ntabwo biri tubwira niba ni bene wabo w'iki kirema cyangwa se niba bari inshuti cyangwa se niba ari abantu basenga bamubona aho ngaho ariko byose icyo tubonamo abo bose nibashaka bayo muri iki cyiciro muri ibi cyiciro mvuze ariko icyo bahuriyeho ni uko bagize impuhwe baravuga bati twaba tugize amahirwe iki kirema kibashije nacyo guhaguruka kikaba kizima baba bene wabo w'ikirema baba abaturanyi bacyo baba inshuti zacyo baba abantu gusenda bitambukiraga cyangwa se bajya bakibona aho ngaho icyo bose bahuriyeho ni uko bagize impuhwe z'iki kirema baravuga bati dufate aya mahirwe abonetse iki kirema tukijyane tukigeze kuri Yesu urumva harimo n'inyigisho yuko nubona mwene so nubona mugenzi wawe nubona umuntu hari ibyo adashoboye kandi wowe bishoboye ari wowe wenyine habonekamo igisubizo ko uwo muntu yagira amahirwe mu buzima bwe no mu bugingo bwe gifasha uwo muntu ibyo ubona adashoboye kandi wowe ushoboye uzaba ukorewe umugisha Imana izaguha umugisha ni ukuvuga ngo iki kirema nticyari kibashije kwijyana aho Yesu ari
byasabaga ko haboneka abantu byasaba ko haboneka intervention ivuye hanze byasaba ko haboneka abandi bantu batari cyo bagifasha kugera kuri Yesu mujye mufasha abantu kugera kuri Yesu mujye mubwiriza abantu ubutumwa bwiza niba mufite umuhamagaro w'ijambo ry'Imana mujye mukoresha umuhamagaro Imana yabahaye kuko ntabwo ari bose bahawe umuhamagaro wo kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo ari bose bafite amahirwe nk'ayo ufite mwene data ku buryo wafasha abantu bakamenya Yesu bakakira Yesu mu bugingo bwabo niba mwaherewe ubuntu mutangire ubundi ibyo ufite byafasha mugenzi wawe ibyo bikoresha bifasha mugenzi wawe koko abangaba bifashije ko bafite amaguru mazima n'amaboko mazima ari abantu byemporuta ari abantu mbese bafite ubushobozi bwo kuba baterura ikirema bakakijyana bakoresha potensiyalite bakoresha iby'Imana yabashyizemo byo kuba ari bazima barabyifashije barabikoresha baterura ikirema barakijyana bagishyira Yesu kuko bari babishoboye inyigisho y'Imana ni uko koresha iby'Imana yaguhaye abandi badafite bifasha abandi bigira abandi umumaro nuko rero barakijyana ikibazo bahuye nacyo nuko bageze aho Yesu ari nyine bagihetse ikirema n'ubundi nuko bahageze basanga abantu buzuye mu muryango abantu buzuye ahantu hose ngo babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho Yesu ari bamaze kuhapfumura bamanuramo ingobyi ihezwemo icyo kirema aya ni amagambo akomeye cyane hari igihe ugera hafi ya Yesu ariko ugasanga mu muryango abantu bahuzuye hari igihe abantu bashobora kubera inkomyi batakwanze ntibabakwanze bumva bari mu muryango babyigana nabo bashaka kumva Yesu ntabwo bari bafite umutima mubi wo kubuza abantu kwinjira ngo babone Yesu ahubwo nabo buri wese yashakaga uburyo yakwiyumvira Yesu buri wese yashakaga uburyo yakwibonera Yesu n'amaso ye buri wese yashakaga uburyo nawe yagira amahirwe yo kwibonera Yesu rwose akayeza akavuga umuntu amureba amwumva nuko biba ngombwa ko baba benshi abantu baba benshi rero bafunga mu muryango naho barahafunga atari ubugome ahubwo ari uko gusa babaye benshi kandi buri wese ashaka kubona Yesu hari igihe abantu bashaka kugukingiriza Yesu nta n'ubugome babifitemo nuko bahageze basanga umuryango wuzuye abantu babura uko binjira nuko ngo bigira inama yo gupfumura hejuru urumva ngo babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho Yesu ari namwumve ubundi ayo mazu icyo gihe ukuntu bayubakaga bayubaka uburyo hejuru habasa nk'ahashashe gutya ariko ku muhanda bakagenda bubaka ku buryo n'umuntu atahanuka ngo yiture hasi kuko banicaraga hejuru nyine bareba baganira cyangwa se bareba hirya no hino gutyo ariko bakubaka ku mpande ku buryo abantu bataza kugwa hasi nanone abantu n'ikintu bakuze bo bapfumuye inzu bapfumuye igikuta cy'inzu kugira ngo babashe kugera hejuru urumva kugira ngo bazamure ikirema bakigeze hejuru byanze bikunze hari imirimo yakozwe ntekereza ko bashatse inyundo vuba vuba bakajya bakubita nyine ahantu baza gufata cyangwa se urumva ingobyi kugira ngo bazamure byari ibintu bigoye ntekereza ko bagiye bapfumura ku nzu gutya bakajomba nk'ikintu nyine kibafasha kuzamuka unda urumva habaye akazi katoroshye gushaka inyundo yenda gushaka ibiti bapfumuza cyangwa se icyuma bapfumuza imyobo itari mikeya kugira ngo bagende bayifashisha kugira ngo bagere hejuru habaye imirimo itoroshye abantu bakoze imirimo itoroshye ariko ntimubaze mutese iyo nzu ko itari iyabo abo bantu bapfumuye iyo nzu bahawe nandi uburenganzira ntabwo tubona ko basabye uburenganzira bwo kugira ngo bakore ibingibi abo bantu bane niba bafashije simbizi aba bantu bari bapfumuye inzu igikuta kugira ngo babashe kuzamuka batitaye ko abantu bari bafate bati kuki mupfumuye inzu y'abandi ninde babahaye uburenganzira bwo gupfumura aho hantu ninde ubabwiye ngo muzamukire ku gikuta mujye hejuru ninde ubabwiye kugira ngo mwangize inzu mupfumurirwa aho hantu aba bantu ntabwo bitaye uko abantu bashobora kubabaza ntibibutse ko ubutegetsi bushobora kubafata ntibibutse yuko
bari gukora ibintu batahere uburenganzira buri hari giye kwizera kwacu kudusaba gutinyuka ntitwite ku ntitwite ku bindi ubundi ibintu by'Imana hari giye gukora utitaye kuko abantu bari mu byakira kuko ikingenzi no kugera ku cyo ushaka kugeraho mu byukuri hari ukwizera nyine dushaka gukoresha tutapfumagura amazu gutya tuzamuke ariko hari igihe bidusaba gushyiramo ibikorwa hagiye kwizera kwacu kudusaba imirimo hagiye kwizera kwacu kudusaba ibikorwa hagiye kwizera kwacu kudusaba kwitanga hagiye kwizera kwacu kudusaba kurisika gufata mbese ku ko kwemera gufata ingaruka zishobora kuvuka kwizera kwacu hagiye kugeragezwa bigasaba ko dushobora kwirengera n'ingaruka zishobora kubonekamo kuko abantu bakoze ibi ngibi nta ruhushya batse ntabwo basabye uruhushya abayobozi ngo bapfumure inzu bazamuke nyir'inzu ntibamusabye uburenganzira nta nubwo bitaye ku bantu bashobora kuba bababona ariko icyo tubona ahangaha n'uko n'ubundi ibyo byose nta n'umuntu wabuje gupfumura aho ngaho ngo bazamuke nta muntu wabuje kuzamura ikirema ngo kijye hejuru aho ngaho nta muntu ntabwo tubona ko ari imbaraga zindi zabarwanije iyo dukora imirimo nk'ibi ngibi byo kwizera Imana ubwayo ibyivangamo igacecekesha iminwa ikabuza bamwe gukora bimwe igafunga imbaraga za bamwe baguma gukoresha igakumira ibintu byose byakubuza kugera ku ntego yawe iyo ushaka kugera kuri Yesu Imana nayo iraza ikitambika igahagarika imbaraga zindi zaguma kukubangamira kugira ngo ugere ku cyo ushaka kugeraho cyiza cyo kugera kuri Yesu nuko ngo barazamuka bageze hejuru rero ngo bapfumura noneho ku gisenge urumva ibyo igikuta byarangiye bageze rwose babatese ko tugeze hejuru turahageze kuko noneho tubona hameze nk'inkuko kuko agomba kuba hameze iyo ndabumvaga yenda Yesu avugira hasi mu nzu abati turabigenza gute batega amatwi niba babateze amatwi bose niba umwe yavuze ati ndahumvise avugira ndi kuhumva bapimaga neza bari kumva ijwi rya Yesu mu kuvugira cyane bariho bapfumurira ku gisenge barapfumura rwose barahondagura mwumva ako kazi kakozwe bahondagura bapfumura aho hantu bahondagura bashaka umwenge urumva umwenge umuntu acamo ikirema cyamanukiyemo mu ngobyi ntabwo ari umwenge isaza cyangwa agasimba gato kacamo ni umwenge munini kuko ngo bamanuriye ingobyi muri uwo mwenge muri uwo mwobo bacukuye ikasoma ku byanditse nuko ngo basamburira hejuru y'inzu aharinganiye naho Yesu ari naho Yesu nahari bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema namwumva ahantu bamanuriyemo ingobyi ihetswe icyo kirema barasenye rwose barasenye bashatse ahantu ingobyi ibasha kumanukira ntabwo ingobyi bayikandakanze urumva n'ikirema ntibari kugikandakana ngo baki bamanuriyemo ingobyi neza nk'uko bayizanye n'ikirema kiryamyemo urumva ni ahantu hanini nubwo igisenge baragisambuye baracyangije rwose igisenge burya hari igihe twangiza bimwe kugira ngo dukize ubugingo bwacu hari igihe twangiza bimwe kugira ngo dukize ibindi hari igihe bamwe bakora imirimo yo gusenya bimwe kugira ngo ibindi bikire muzi ko neza kugira ngo dusengere asanga bacururizamo arabakubita barasohoka abati inzu ya data ntabwo igomba guhinduka isenga y'abambuzi cyangwa se isoko hari igihe biba ngombwa ko hari ibikorwa bimwe bigasenyuka ibindi bikangirika kugira ngo hakorwe icy'ingenzi ubwo rero igisenge baragisambuye haboneka ahantu hahagije ingobyi y'ikirema imanukiramo bayimanuye neza nk'uko yakabaye urumva ni ahantu hanini mwumva imirimo yakozwe ahubwo se nk'abaza mutese bapfumura icyo gisenge abantu bari hasi bumva ibintu po bari gucukura bumva aho Yesu avugira bari gucukura begera aho Yesu avugira kugeza aho babona ahantu ingobyi yamanukira abantu bari mu nzu ntibabyumvaga Yesu bari hanze aho babonaga hari abantu bazamutse bakaba bageze hejuru bari gupfumura igisenge bo ntibavugaga ibyo nibyo nababwiye mu kanya nti y'Imana igushyigikiye ituma nta kibangamira umugambi wawe mu gihe uri mu mugambi mwiza uheje Imana icyubahiro wo gukiza umuntu wo gukiza ubugingo bwawe wo kwegera Yesu wo kugira ku ntego nziza Imana ishaka amajwi aracecekeka Imana igicecekeje amajwi Imana ikibuza gukora abantu bagomba gukora kugira ngo bakubangamire
kugeza ingobyi iri bumanukire kugera imbere ya Yesu. Nta muntu wakopuye n'umwe, nta muntu wateye amahane, nyirinzu ntacyo yavuze, niba nahari byose bigomba kuba nahari byanze bikunze, ntacyo nyirinzu yavuze, nta buyobozi bwaje, nta bapolisi baje, batira abantu barimo kwageza inzu y'umuntu, nta bantu bavuze batese ko hari abantu bari guhondagura hejuru kandi mu kumva Yesu, bari kudusakuriza, bari guhonda kandi Yesu arimo kuvuga, nta muntu n'umwe wavuze, ibintu byose byagombye gukorwa kubera imirimo yakozwe n'aba bantu bane, ntacyakozwe na kimwe kibangamiye iyi gahunda. Byerekana ko mbese Imana yeretse ibintu byose bikorwa neza kugeza igihe kirema bakigereje imbere ya Yesu gikiri muri ya ngobyi. Nuko ngo Yesu wabonye kwizera kwabo ngo nabo bane ubabwira ikirema ati, mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Abonye kwizera kwabo, urumva hagiye kwizera kw'abantu gushobora kugira umumaro umuntu. Abagabo bane bizeye ko iki kirema gishobora gukira gikirijwe na Yesu, baje babyizeye. Ikirema ntabwo hano batubwiye, bavuze ngo Yesu abonye kwizera kwabo, bashobora kuba ari abo bantu bane n'ikirema kirimo, cyangwa se bashobora no kuba ari abo bantu bane ikirema kitarimo, simbizi. Ariko Yesu ari kuvuga ngo abonye kwizera kwabo, byose aba bane bo barimo byanze bikunze kubw'amahirwe n'ikirema gishobora kuba kirimo nacyo, kuko nicyo byakorerwaga. Ariko byanze bikunze aba bane bo kwizera kwabo kuravuzwe. Ngo Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati, yabonye kwizera kw'abo bantu yenda n'ikirema cyarimo birashoboka, abwira ikirema ati, mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Tujye gusenga Imana. Aba bagabo bane bagize kwizera gukomeye, bafashe intego ikomeye yo guhagarika imirimo yabo bagomba gukora uwo munsi, bavuga ati, dufashe uyu muntu yenda bajyaga batamufasha mu buryo bashoboye, baravuga bati, uyu munsi wo ntusanzwe, ubwo tubonye umuntu wamukiza bwa bufanga twari bagatumuha buri munsi, cyangwa se tumuterura tumujyana mu nzu, reka dukemure ikibazo burundu, tumushyire Yesu amukize, nawe turuhuke, nawe turamukunda cyane, ariko reka dushake igisubizo kirambye cy'iki kirema, tukijyane kwa Yesu agikize. Ibyo kureka tumufashe udufaranga, tumuterura tumujyana ku zuba, tumusubiza mu nzu, bibe bihagaze. Gintegeza yenda ko aba bantu bashobora kuba ari n'abantu yenda batari babona turi hafi aho ngaho, bavuze bati, iki kirema twajya tukibona aha ngaha, kandi twamenye ko Yesu yaje, muze tugifashe tukijyane kwa Yesu. Ibyo byose habaye umugambi mwiza, abagabo bane ntabwo basobanurira abo ari bo, niba bari bene wabo ikirema ntitubizi, ariko ibyo byose aba bagabo bane bagize kwizera gukomeye, niko nshatse kuvugaho uyu munsi, baravuga bati, dufite kwizera ko Yesu namubona amukize, reka tumujyane tumugeze kuri Yesu. Ibindi biba byabaye byari buryo ushobora kugira igitekerezo ko kugira ngo kigereho kigaca mu nzira nyinshi no mu bitoroshye, yenda rwose urumva bagumye kugiheka, bapfumagura igikuta, bajya hejuru bapfumura n'igisenge. Ibi byose ni imirimo yakozwe burya ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Kwizera kwacu kukwiye kugira n'imirimo rimwe na rimwe, mujye mugira kwizera ko nako si rimwe na rimwe, kwizera kwacu kugomba kugira imirimo byanze bikunze. Hari umuntu umwe yigeze kumbwira ati, ariko kiriya gisambo cyari ku musaraba hamwe na Yesu, kibabaga na Yesu, Yesu yakibuye ko kiri bujye mu ijuru, cyarizeye koko, ariko se hari imirimo cyagize? Uwo muntu namubwiye ati, kiriya gisambo nubwo cyizeye Yesu kigiye ntacyo igihe gito ngo gipfe, cyakoze umurimo ko cyarahindukiye kibwira igisambo kigenzi cyacyo giti, twebwe turazira ibyo twakoze, ariko uyu nguyu we nta kibi yakoze. Urumva ko iki gisambo cyageze umurimo mwiza wo guhamiriza ikindi gisambo ko bo barimo kuzira ibyo bakoze, ariko ko Yesu uyu nguyu ubambabwe nabo nta cyaha yakoze. Ahubwo ibi birasa ati, mwami uze kunyibukira nugera mu bwami bwawe. Urumva cyakoze umurimo, umurimo si ugukoresha amaboko byanze kuvuga nabyo ni umurimo, cyahamije ko Yesu ari umwami, kandi igihamirizo kigisambo kindi mugenzi wacyo ko mu by'ukuri bo bazi ibyo bakoze, ariko ku Yesu we mu by'ukuri bamurenganije, mbese ko mu by'ukuri bo bahowe ibyo bakoze, ariko ku Yesu nta cyaha yakoze. Ubu nawe ni umurimo cyahaje umutoya nyine kirapfa, ariko cyapfuye kimaze kuvuga ibi byose. Urumva ko kwizera kwacu burya
kugera n'imirimo ni na mpamvu Yesu ajya tureka tukabaho kuri iyi si iyo tumaze gukizwa impamvu tudapfa no kujya kutugira n'imirimo nyine ijyana no kwizera kwacu imirimo myiza tugomba kugenderamo yerekeza kwizera kwacu aha rero Yesu avuga ati aba bantu kwizera kwanyu ni kwinshi ahita abwira ikirema ati ibyaha byawe urabibabariwe bati mwana wanjye urumva deje ikirema kirahindutse umwana w'Imana mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe uyu munsi ufite kwizera kungana gute abangaba Yesu yashimye bagize kwizera ako basaba ko baheka n'ikirema mu ngobyi barakijyana bakiyeje aho Yesu ari basanga abantu bahuzuye noneho bazamura ikirema bakizamura bakigeza hejuru hejuru y'inzu bageze hejuru y'inzu nabo basanga nabo nta kundi biri bigenda aho barapfumura kugira ngo bi ngo bapfumuriye aho Yesu arimo kuvugira bumvise aho Yesu avugira baramva neza barapfumura bapfumura nyine aho Yesu ari kuvugira neza kugira ngo bamuhe kukeho kuko abantu bari benshi cyane bashyigeze imbere ya Yesu bakoze imirimo itandukanye yerekeje kwizera kwabo uyu munsi Imana ikuntumyeho ngo ugire kwizera kwizera kwawe no gusaba ibikorwa nabyo uzabikore kuko hari igihe kwizera kwacu kudusaba ibikorwa abagize kwizera bagira n'ibikorwa kandi babikoze neza ikindi kandi ntuzagire ubwoba n'ibyo mu bikorwa bijyanye no kwizera ufite kuko nta humura abagaba bakoze imirimo ishobora kubashyira mu kaga kuko bapfumuye inzu y'abandi bagira gute ariko Imana yabanye nabo nta muyobozi wahageze nta mupolisi wahageze nk'izo ntiyateye amahane ngo kuko inzu ye bayangije ahubwo bakoze ibyo byose Imana ibarinze irinda intambwe zabo irinda umutekano wabo kugeza bageze kuri Yesu Yesu akiza ikirema kwizera kwabo kwageze ku ntego kandi kwizera kwabo kwerekejwe n'ibikorwa uyu munsi Imana iragutangariza ngo ugire kwizera ko n'ibikorwa nibiba ngombwa ujye ubikora kuko kwizera kwacu hagiye gusaba ko kugera n'ibikorwa tujye gusenga Imana Mwami Yesu abagabo bane bakoze umurimo ukomeye ujyanye no kwizera bakoze imirimo itandukanye kandi bakugezeho n'ikirema bakizanye mu ngobyi bakije imbere yawe kirema waragikijije Mwami Yesu ibi birekana ko kwizera kwacu hari igihe bisaba ko haboneka n'ibikorwa biguherekeza usaba ubwoko bwawe barimo kumva ijambo ryawe kugira ngo mwami nibizera bakabona ari ngombwa ko hari ibikorwa bagomba gukora bagenda nabyo babikora kuko hari igihe biba ngombwa ko biherekeza kwizera kwacu byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe